Njyewe njya ngira agahinda nkagira n'ifuya nkababara. Yambwiye ngo uyu mugabo azagabagirayo. Irambwiye ngo icyo azamuye nukuri kiramanuka, ndabeshya. Icyo azamuye kirakoreka, ahubwo abamubonye nibo mucakira. Imana ntabwo uzayibona. Ese Imana uzayibona? Isite wakubaza ngo isite wabimubwira, wayambara gute wabimubwira. Ariko rimwe na rimwe hari igihe dusuye turayibona. Ariko Imana irabakunda, irabakunda, ibahaye Noheli, ibahaye Bonane, akarusho babahaye n'umuntu ukomeye. Gato reka mbibwire ibyo Imana ibabwiye nanjye ibyo mbwiye. Amen. Yaravuga ngo urumve ndakubwira nanjye ndibwira ngo kuko igihe gitangira. Amen. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ni byose. Ibihe byose. Imana irashoboye. Irashoboye. Imana ni ruba. Amen. Amen. Amazina nitwa Mukandayisenga Josiane, mu rugo ni Idumbi Gicumbi. Nahamagawe n'Imana bikomeye, ntabwo nahamagawe n'umwana w'umuntu. Turi kuri yaravuze, ntabwo turi kuri baravuze. Turiho kubw'Imana, ntabwo turi kubw'abana b'abantu. Amen. Turiho kubw'abana b'abantu, ahacu haba haribonye. Ntabwo yigeze avangirwa na rimwe umukozi w'Imana, njye nari nabibonye kare. Izi mesaje z'ibibaye byose njye nari mbifite amakuru. Yewe ni YouTube nayihanuriwe nimugoroba ngeze mu musozi. Imana mbwiye ngo ndagukunda rimwe, ndagukunda kabiri, ndagukunda, ndagukunda kabiri. Iyo ugiye mu by'Imana ukabyivangamo rataburiya, nawe ibyawe ibyivangamo, nawe ibyawe ibihagararamo, nawe ibyawe iraza ireba bigukonkoboye ukabikora. Amen. Ijwi ry'Imana rirambwira ngo umuntu wese. Amen. Imana iradesiye. Amen. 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 Ishimwe. Iradesiye hano muri bano bantu ndeba. Ubwo nyine yamaze kuzamura raporo. Amen. Hano hari abamarayika, hano hari ababyeyi bavuga Imana bajya no mu mwuka, hari abasore baheze mu butayu, hari abapapa baheze mu butayu, hari abana bacikirije amasikoro ku ndeba, hari n'abo ndeba ubukwe bupfa rimwe kabiri gatatu, ariko ntabwo yigeze ikureka. Isaha itari yagera. Imana yarambwiye ngo isaha y'Imana igeze birasohoza. Ese mbabaze bakundwa bene data, uyu mwana ageze ku gise cya nyuma, muganga yamutangiye, yamutangiye indigiye kuvuga. Babifunge, bongere babifunge cyangwa Amen. Ariko iyi saha Hallelujah. Abantu bareke kurira gutabarwa kurabonetse. Abantu bareke kurira gutabarwa kurabonetse. Abantu bareke kurira. Abantu bareke kurira gutabarwa kurabonetse. Gutabarwa kurabonetse. Gutabarwa kurabonetse. Gutabarwa kurabonetse. Amen. Bakira abantu barakakurira gutabarwa kurabonetse. Imana ibaye gutabarwa. Amen. Ibyo umukozi w'Imana Prophet yavuze, arimo umwuka w'Imana, yahamagawe n'Imana abantu batabishaka, n'aho yimukiye ntibabishakaga, iravuga ngo ndagushyira hariya kuko ari njye uhashaka. Amen. Amen. Kandi aravuga bigasohoka. Imana yanambwiye ngo n'uwakoze mu biganza biremera. Amen. Ngo bitemera biremera uyu munsi. Biremera biremera. Ubyatagararya. Amen. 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 Imivuduko ndeba, diyabete. Mu izina rya Yesu. Amen. Imana yacu ni Imana ikomeye cyane. Numvise ubutabazi bambwira ngo muri Yesaya ibice 54 umurongo wa 10 ukagera kwa 17. Ibintu nk'ibyo yewe urenganurwa ngo inkubi y'umuyaga. Abana bazigishwa n'Uwiteka. Abana bazacana ibintu nk'ibyo. Imana bakadibapfunyikira. Imana nishimwe. Natwe twaje gushaka perime. Inshuro imwe mu Bugesera turayibura. Si uko tutavugaga Imana, twagira ngo dusengere abandi duhetse bayibone, kuko ugomba kwitangira Imana iyo yaguhamagaye kwitangira n'abantu bawe. Amen. Irongera ituzanye Musanze, twaraye muri ndabirambiwe, yagira ngo tubahoze abandi bazibuze 5 inshuro 10 bazibona. Amen. Amen. Tuzazibona. Amen. Iri ku mugambi w'Imana. Iri ku mugambi w'Imana. Iri ku mugambi w'Imana. Iri ku mugambi w'Imana. Umugambi w'Imana. Amen. Ntawe, ahubwo abarimo kudindiza Imana iri gushyira ku munzani, urimo wihemukira, wisiga ibyaha, witandukanya n'Imana. Iyi saha igeze irakora. Amen. Umukozi w'Imana utsingana urumwe. Nanjye ndabizi, do ndababwira ngo uwizagira kuri Noheli idatabaye. Amen. Do. Amen. Yo, haleluya, Nanjye ndahari umutwaro wanjye kuri Noheli na Bonane, utazaha Noheli azaba atari Imana. Ikibanza yakijemo yarayakibonye. Iki kibanza yakiboneye amayero. Iki kibanza ati ni ahangaha. Nanjye ijuru riravuga ngo uricara ahangaha. Yego yashashe. Yanange igifungo kiraje. Irongera iravuga ngo ufunze si ukengera abantu. Amen. Amen. Ahubwo mbatumye gufungura umwaka mushya. Amen. Imana irongera iranambwiye ngo buri wese wicara ni umwambasaderi w'umuryango we muri uyu Yego. Urahaye warasi y'umuryango. Yego. Urahaye ikarita. Amen. Amen. Yego. Utazi Imana irabikora. Oya urimo. Byaba birebire. Amen. Abasezere ngende barimo barampamagara ngo dutahe. Imana nishimwe. Nanjye umusozi mujemo gatatu, nawe ujemo inshuro ya mbere, murari umupasiteri wo ku Gisenyi ambwira ibyo Imana ivuze, muzamo n'inshuro ya kabiri, inshuro ya gatatu niba atari iya kane. Kandi koko uyu muntu w'Imana ni umuntu ukomeye cyane, yanereza. Mbese ngende ahantu Imana imbwiye ngo itambwiye ngo genda. Ubwo rero mu bubasha Imana yampaye, mu budahangarwa Imana sirebera ku isura, sireba kurebere, ntigirebera mu kusa. Igihugu yavuye cy'indege, ngiye mu bihugu bitandatu, n'icyo ari kumbwira nshobora kuba nagenda no kwa mbere cyangwa no kwaka ibyangombwa birakomeye. Ngiye kubivugira. Si uko twize amashuri menshi. Haleluya. Ariko ya yindi wa mugabo itatwumva, ariko nireke kukumva, wegamiye umugabo ukomeye. Amen. Ubundi se mama wawe ashobora kukwanga, papa wawe, basaza bawe muvugana, nta wa mugani duhamagara ngo mukande utunyenyeri mudutabare, si badutabare. Burya ntabwo baba batwanga, nta nubwo baba banze kudutabara, ahubwo n'isaha Imana itaragera. Witwaza musaza wawe ngo akakize katampaye, mukuru wawe ngo akakize oya yafunze we, yafunze kugira ngo izakore ku Mana bwawe. Ya yindi wizeye, ya yindi wahamagaye, ya yindi wagiye mu buvumo, ya yindi ujya wizirika umukanda inyamukazi. Kandi uzibonye ari nk'ikubonye, ariko sinzi ibyo ndashaka kurasa ku muntu. Amen. Icyo nshaka. Iyo Mana byose irabizi. Ubutabazi bw'Imana irabuzanye, Imana izanye ihumure, izanye umunezero, izanye amahoro, ikiza sida, igakiza umutima, igakiza diyabete, ntabwo yananira kukugaburira. Amen. Yego. Amen. Imana ishimwe. Itorero ry'Imana twabakumburiye mu mwuka, none Imana ishimwe turahageze. Ntabwo ntunyuze umukozi w'Imana. Ubwo rero nanjye Imana yampaye ubudahangarwa n'uburinzi bikomeye. Imana impano zose zo gukiza, njya mbasha gutumwa ahantu sinsubira inyuma nkozwa n'isoni kuko ariyo yavuze. Amen. Iki kiganza cyanjye Imana yagishyizemo imiti yose, igishyiramo umugisha, ibyananiranye muri Yesu birebana. Nanjye ntumayo nkakata nkasubira inyuma nkaririmba ngo wanyitukiye. Amen. Kugira ngo nturanye uhereze impano. Nanjye impano Imana yampaye ndabwira Imana nti biratangaje. Ni ukuri. Imana ishimwe. Ntabwo kubabwira amagambo menshi rero, reka nsoreze ahangaha ndekera ahangaha, babwirwa mwisha kumva bene yo, ariko Imana irabakunda, irabakunda, ibahaye Noheli, ibahaye Bonane, akarusho babahaye n'umuntu ukomeye. Yarakoze. Irambwiye ngo uyu mugabo azaga abagirayo. Amen. Irambwiye ngo icyo azamuye nukurikira amanuka, ndabeshya. Icyo azamuye kirakoreka, ahubwo abamubonye nibo mucakira. Imana ntabwo uzayibona. Ese Imana uzayibona ute? Isite wakubaza ngo isite wabimubwira, wayambara gute wabimubwira. Ariko rimwe na rimwe ryadusuye turayibona. Ariko Imana ni wowe, Imana ni uyu, Imana ni uyu, n'uyu. Kuko Imana niba ndwaye kwa muganga uyaraza, niba nambaye ubusa uyaraza, niba umwuka yamweretse ko nshonje uraza. Niyo niyo Mana. Amen. Namba kuri mugenzi nk'uko umukozi w'Imana yabivuze, umenye ngo umuturanyi ngo ararwaye. Njyewe njye ngira agahinda nkagira n'ifuye nkababara. Gute abantu babana muri korali, Umuntu akarwara bikazagira abihinduka mutari mwanabimenya, ahubwo mukagenda muhuye mugiye gushyingura. Ibyo bizababeho uko mwaserukiye muri abambasaderi nk'uko Imana ivuze, mwasohokeye itorero, yemwe si n'itorero ryonyine, ahubwo mwaserukiye imiryango yanyu mwese, abo mukunda n'abo mwanga. Imana ibaha umugisha utagabanyije. Haleluya. Amen.